Munyamerika wese amafaranga yari afite agomba gukuraho 100,000 byo guhereza abantu bahishije amazu. Amafaranga yadushiranye, turi kugurira abantu imyenda. Ese wayatanze? Na ka gakoti kanjye hari umuntu nagahaye wari utari ufite imyenda. Nyine baha Arakambara. imyenda muri ya yindi ucuruza. Eh, Ubu ndagerageza. wambaye ubusa. Ii, ndabunuje. We, ntabwo wabinkora ibintu byo kubereza. Ye mukobwa, bite? Ayiwe, biranze. Ye mukobwa. Bite? Amakuru, amakuru? Amakuru ni meza. Uwo ninde? Emma, uwo mwana yitwa nde? Uwo mwana yitwa nde? Umwana yitwa Junior. Johnny, bite? Meza. Amakuru? Ni meza. Wanyweye agakoma? Wanyweye agakoma? Eh, wanyweye amata? Ntiwumva se? Nanyweye agakoma. Ngaho wanyweye amata n'igikoma bivanze? Iga. Ntungwa ntiwawe ntuzazana ibitama binini. Wanyweye n'amarindazi se? Narangiza kwiga. Wariye n'umugati? Aha, ngaho mama wawe mu mukono, mama wawe musuhuza umubyeyi wawe. Nariye karindazi. Umva nkubwire. Karindazi ndabacuze. Urancuze Eh, ndaguha. Ubu se ko uncuze, nzongera gukora videwo ryari ni mfite inzara? Oya, ndaguha. Ugira aba videwo zanjye si? Ugira aba videwo z'agakende? Urasetsa wowe. Ingo. Bwira mama yawe ngo urongera kunyongorera, ndeka ndi umugabo. Mubwira ngo reka kunyongorera, ndi umugabo. Turashize noneho, none se Ngaho. abo ntiyabaye Junior? Se, uwo ni umwana cyangwa ni umugabo uri mu nzu? Mwana cyangije nyanga. Ehe. Ampaye nka data. Umunyamerika wese amafaranga yari afite agomba gukuraho 100,000 byo guhereza abantu bahishije amazu. Amafaranga yadushiranye, turi kugurira abantu imyenda. Ese wayatanze? Na ka gakoti kanjye hari umuntu nagahaye wari utari ufite imyenda. Nyine baha Arakambara. imyenda muri ya yindi ucuruza. Eh, Ubu ndagerageza. wambaye ubusa. Ii, ndabunuje. We, ntabwo wabinkora ibintu byo kubereza. Sawa sifa we, umunsi mwiza. Ndagukunda. Ii, nanjye oya ingo. Ay, data we, hari agavidewo nabonye ka banki iri gusha, ndavuga ati ariko ma sha banki igashya umuntu ayireberera, kandi sha ikintu cyaba gishekeje, ntureba ko banki iba iri gushya, wibeshya ukinjiramo iri gushya, umusekirite akaguha hakurasa, kandi n'ubundi banki iri gushya, wibeshya ukinjira muri banki iri gushya ukiba amafaranga, nubwo yaba iri gushya umusekirite yaguha nyoko da. None kandi nacyo kiba kirashya mu kanya, nubwo uri kwima abantu n'ingegera kuretse ukayarya byagutwara ko abantu bagira umutima mubi nk'uw'ibihe, nubwo uri kwimana ubwo bite? Muhu, ni byiza muhu. Amakuru? Witwa Debora? Nitwa Debora. Amakuru y'iminsi? Ni meza musore. Ii, uherereye he se ma? Mperereye Igikondo, wowe warambeshye wana. Aza abakobwa b'Igikondo munshaka iki? Hano babwiye Turakwemera. ko turi gukora inama y'umuhuro w'abantu bava Igikondo. Aho ziri nuza. Eh, urihe? Uri mu kabari cyangwa? Ntabwo ndi mu kabari gaceza. Eh, mukobwa. Eh. Ahantu bafite umutima mubi. Niba bagusoye mu nzu njye birandeba. Eh? Niba babuze amafaranga yo kurarira ibyo birandeba. Niba baburaye birandeba. Uri ku nzu ntura ibibazo byawe, ndiyicariye nagaramye akadigi karasamye, nariye nahaze, urukuzu ntuka ngo biramara iki se? Mwajye mwiga kuvuga neza. Hari umuntu njya ntuka? Hari umuntu mwari mwumva hano ngo natutse ngo yarandota kubera kumutuka? Mwajye muvuga neza. Ego. Ye mukobwa, bite? Ayiwe, biranze. Ye mukobwa. Bite? Amakuru? Amakuru ni meza. Nshaka kubigisha. Uwo ninde? Emma, uwo mwana yitwa nde? Uwo mwana yitwa nde? Umwana yitwa Junior. Juni, bite? Ni meza. Amakuru? Ni meza. Wanyweye agakoma? Wanyweye agakoma? Wanyweye amata? Ntiwumva se? Nanyweye agakoma. Ngaho wanyweye amata n'igikoma bivanze? Yiga. Ntungwa wawe, ntuzazana ibitama binini. Wanyweye n'amarindazi se? Narangiza kwiga. Wariye n'umugati? Aha, ngaho mama wawe mu mukono, mama wawe musuhuza umubyeyi wawe. Nariye karindazi. Umva nkubwire. Karindazi ndabacuze. Urancuze? Ndaguha. Ubu se ko ncuze, nzongera gukora video ryari ni mfite inzara? Oya, ndaguha. Ugira aba video zanjye se? Ugira aba video z'agakende? Urasetsa wowe. Ingo. Bwira mama yawe ngo urongera kunyongorera, ngo ndeka ndi umugabo. Mubwira ngo reka kunyongorera ndi umugabo. Turashize noneho, none se Ngaho. aka ntiyaba Junior? Se, uwo ni umwana cyangwa ni umugabo uri mu nzu? Mwana cyangwa nyanga. Ampaye nka data. None se no mu gikoma basigaye bashyiramo urumogi? Kandi ngomba gucekinga amata nayo banza arimo akamogi. Ye mubyeyi. Urasetsa. Umwana wawe mugaburira iki? Umwana wawe wamugaburira iki? Sinzi ibyo yariye. Muherereye se mu Rwanda nka hehe? I Masaka. Mu Masaka, turabasuhuje, mukomere, turabasuhuje, mukomere. Nawe turagusuhuje. Sawa sawa. Nawe turagusuhuje. Iyi ndabikirije. Ayiga data we, ruguru kw'Imana. Aha, hanyuma rero mukande, mpaye mukande 20,000 bigere kamje kubereka hanze ukuntu hameze uyu munsi. Ubanza nta snow yaguye. Njye kubereka hanze. Ewe ka data we, kugwa saho Yesu ya ushishishi ushishishi, Yesu yampaye nka data ye, yewe we, yampaye inka. Niko ibi ni ibiki? Nyamara iyi aha imperuka yarageze. Mundebere ibi bintu mwari muzi ko bizaba ye. Mundebere, ni ukuri kw'Imana, wagira ngo ni kawunga zamanutse rwose zigashasha. Yampaye inka data. None ubukonje buri hano hanze bwakwica. Isubiriye mu nzu da, singiye kuzapfa nabi. Kada nzongera gukora video ari uko byashize kuri YouTube. Abantu muvuga ngo naragiye sinzagaruka kuri YouTube, nzahagaruka kera. Singiye kwicwa n'ubukonje ngo ni views da, reka da. Singiye kuzapfa ngo ni views, reka reka, zizarya abantu Mungu agatarazi. Singiye kuzapfa da, shwi. Ese waduhaye akaziba ziba? Umva namwe Abanyarwanda mwe, hari ikindi cya application nabonye ngo cya giti, sinshaka kukibaha ntaramenya amakuru yabyo. Ngo hari ibindi bya application ngo byaje bimeze nka digitoki, nabibonye nanakozemo ibi account, ariko sinzi niba nabyo ari bizima. Nzabanza menye ko ari bizima, nzabibabwira, sibyo? Muzamfa muzaze naho mu following, ariko mujye kuri Instagram, niyo yizewe, niyo nzi, mu following aba ari byose. Hanyuma mukande 30,000 bigere 40,000, mukande mugabanye ubugegera. Kande izindi ngegera nzamura z'Abanyarwanda. Kanzamura iki? Umunsi wo kuwa karindwi nibwo nagiye guhaha, ayiwe, ngezeyo banca amaguru. Mbe yemuko yemuhu, bite? Yo yo. Amakuru? Meze gute? Ni meza ka kajwi. Nani wawe? Ako gafoto se kariho na akabotiki yawe ra cyane y'abaturanyi? Ni akabotiki kanjye tu. Amakuru se? Ni meza. Umeze neza? Meze fresh, nta ribi. Inyamasheke. Inyamasheke? Eh. Hari akantu, buretse gato, ndagaruka mu kanya. Nta ribi. Cyangwa buretse kanzamura abantu be muganira, hari akantu kabaye kagiye gutuma ngenda. Babe baganira, ndaje, sibyo? Kandeke gufunga live. Utambwejaguriraho. Nta ribi. Buretse nza abantu benshi harya ngaho da ni hano. Ehe, gutya gutya, gutya. Ndabona byakunze. Ngaho nibazamuke bari kubwejagura, ndagaruka mu kanya, ehe. Nta ribi. Ehe, abandi barihe? Ndabona wabishoboye. Mwe muganira, Nta ribi. ngiye kugenda, ndagaruka mu kanya. N'akazi Abo bagiye kugenda. bahagije, abo barahagije. Umuntu Barahagije. Umuntu uzajya umyutinga kamukureho. Abo bahagije. Ngaho ndagiye, ndagaruka mu kanya, ndagaruka mu kanya. Yo yo. Giye hese? Sinzi ibyo agiyemo da. Aha.